Agiye hehe? Ntawe uhari. Mubwira ari mu nzu ariko. Ahubwo wari ugomeza kuntera umutwe. Ako rero shawe, reka mbabwire. Sore kuruka ari kundisha nabi. Uretse ningafata nzakavunagura, reka nigendere. Genda. Yagiye. Yagiye. Namutungura nawe ko mbonye atoroshye. Ariko azakwica. Natwe abana dukunda zirimo kono. Ariko chérie, urabona ukuntu kano gakote kaba kambereye di. Karakubereye. Eh, nawe ubibona ukuntu kambere, ahubwo noneho ubutaha ninjya muri Amerika noneho nkazane kaka fresh. Uzi ubundi kano noneho wakaguriye? Yanga ko nakaguriye hariya muri ku Gisenyi sha, nari nagiye kuryoha ahita mbona ubu gafite. Ariko nabonye ari keza bwatsi sinakareka di. Ego uri kukabona ariko. Noneho yo Ariko nkambaye. kuri Noheli waranguriye. Eh, ukoze hasi nyibutse ibuye. Wagikunda gutaye. Amafaranga wari wayakuye? Kuki amafaranga? Buriya njye amafaranga mba ndayo. Buriya rero mbona ngenda ko bati uriya muntu nta mafaranga afite. Amafaranga mba nyafite. Buriya urazi. We waguye ahashatse washatse umugabo ugufitiye ikofi. Noneho ikintu urashaka. Uri kubona rero ahubwo noneho ikintu nzagukorera. Nzakujyana ahantu noneho heza ujya wicaye intebe zikaraga ngo zizunguza ngo ngo nakugeza ahita ujya turyohe. Ntabwo nshaka. Niwe washatse, abandi rwose barakurikiye. Dore Warashatse. amanyama narariye ndahaga. Noneho amanyama warayabonye. Ndabeshya. Waranyemeye. Ahubwo noneho nizeye ko urukundo noneho rwikubyeho. Eh, kabisa rwose ahubwo ni. Sha, umukristo muguriza amafaranga yanjye ajye kuryoha n'umugore we. Ayayaya. Njyewe bonane igiye ariko se nzayitegura gutera? Ndaje njye kumuhiga, ntabwo ari bwacike. Ndarota cyangwa? Siko mbona ugize ubwoba ubonye. Eh, aya chérie, ubwabwo ntabwo, ahubwo nyine uriya muntu naza umubwiye ko nahari. Wambwa. Turabivugana nyuma. Eh, sawa ntari. Eh. Yampaye inkaruza ndekwe turashize. Mwiriwe. Mwiriwe. Ese akagabo nawe kari kicaye hano kagiye? Uwuhe mugabo? Wa mugabo wawe niwe shaka. Ntawe uhari. Nawe uhari kandi nari mubonye yicaye hano. Ntawe Iyo uhari. mitwe yanyu, iyo mitwe yanyu, ubwo yazanyuzwa n'iki? Ndamuha amafaranga ajye kuryoha mu misozi, ndaho naza yo. Agiye hehe? Ntawe uhari. Mubwira ari mu nzu ariko. Ahubwo wari ugomeza. Ako rero shawe, reka mbabwire. Sore kuruka ari kundisha nabi. Uretse ningafata nzakavunagura, reka nigendere. Genda. Yagiye. Yagiye. Namuhungura nawe ko mbonye atoroshye. Ahubwo azakwica abo muri mideni. Cya muri bitene kuri ambwira yishyuza we. Niba wiyemeraga ungurira ari abo waguriye. Aya ntagushisha ariko nyine kuntu ese kuguza abagabo uzara umugabo utabajyamo ideni. Abagabo bose tubatima amadeni. Uriya munyakuri azakwica ahubwo. Ariko se uriya yanyishe muri njye uranzi. Buriya rero mbona gutyo ngo umugabo njyewe ndahamye. Karano ni ingumi imwe nkata nkatarata. Umwanya arakaye kuri. Hasi uriya afite ibiho bingana. Akantu kuri veni, akantu kuri veni ni kanaka. Uriya rwose imbere yanjye ni hasi, ni hasi. Ari hasi gutyo uko hasi. Urumva? Njyewe buriya ariko nguzi ukuri. Wewe ubwo ugenda ushaka ibyo kurya bindi ndabyikurikiranye. Ntari ntabwo inzara zagutase. N'imiti ntibayifata. Nagendaga ariko wantayemo kuri Noheli rero. Ariko si ubundi mwana yaba ubundi si ubuntu hari ikintu nzakwima ubundi? Sha, niwe nshuti ya mbere maze kubona kuri ino si. Ahubwo wowe reka nkubwire. Ubundi wabaye inshuti nanjye nkenyera ngo ahubwo ugiye kugurirwa, ahubwo wibaza. Sha, uzi ko kuri Noheli ari nkaho nageze ngo nageze mu ijuru kabisa. Aburetse none uzaba ureba kuri bona. Eh. Nzagukorera agashya wa muntu ndi kubona. Imbese iranyuguriza amafaranga kuri Noheli, none bona ntibigeze ataranyishyura. Se rero nzabaho gute ku munsi mukuru? Uretse mushaka. Ahubwo mwana, urabizi, reka mbanze ujye kunyara, urumva numubona ahubwo aje uhita umubwira ati reka reka. Ese ko umubonye ukatigira ubwoba bimeze Ama aho gute? ngaho. Cyampaye ibintu se bimeze gutera? Ko mugabo wa mugabo none kumwagiye he? Sha, njye ntumbaze ibyiwe hagiye kujya kureba. Buriya arantutse. Ntabwo mpazi. Wumva, reka nkubwire, sibyo? Nubwo agiye ntibwire ngo arancitse, umubwire ngo nantagaruka ahantu tuzahurira hose. Ese yagutwaye iki? Wowe ibyo byihorere. Mvanaho ubugoryi igihe byo Wowe byaba. gusa ko nzamufatira nzamukonyagura ayo namugurisha. Windatira. Azanyishyura yivuza sha, Daka. None se mwana, cya kiguryi cyagiye? Cyagiye cyasa gisubirayo. Ato ngo mwarimo ngo desa sha, ngo desa ngo nizazambuka. Ibiceri. Ibiceri desa. Cyampaye ibi bibiri. Bibiri. Cyampaye. Urukumva ahubwo wowe twikomereze yo kukugura n'akandi gacupa aho. Sha, twigendere. None ko nari ndimo ndaza kugura mwana wowe. Ahubwo se mwana, Eh. nta bitanu ufite ngo ungure? Kunyumvira ikintu. Nari ngiye gukora nawe nguriza icuma aho ngaho njye kwikemura akabazo. Mbese urinde umbwira uko nguko, njyewe nari nzi yuko wayabuze wowe. Ese mwana, ibintu byakaze mwana, ndi mumwe ni deni hari kamereye nabi rwaga ko cara. Wabyeretse igihe si ideni kugira ngo Noheli nigiye kunkozamo. Mwana, Noheli nagurije amafaranga kuri Noheli ngiye kuryoha n'umugore wanjye, ariko mwana Ahubwo binkozeho pe. Nagura inshuti zawe duhera mu gitondo tunywa tugera nimugoroba twamenetse. Umugore wanjye twariye amanyama, amafiriti. Noneho mu kabari hoho nagwatije irangamuntu. Mwana, ibintu byakaze, ndagira ngo ngurize amafaranga ndebe ko rwose nawe ngura imana cyane. Yampaye inka ruhuzandekwe turashize. Uriya niwe ndimo ideni nyine dore. Nuriya se? Hi, nuri. Ahubwo mwana, dore nanjye nguriya mwana. Yampaye inka uramenye ako kantu ni kabi. Nanjye uriya niwe ndimo ideni mwana. Njye se singuyu agiye no Ndetse kugira. mwaka mune batugose turabigenza gute ahubwo? Yu. Sha, Noheli yarikoze. Nkorera sabu, like, share na comment maze undemere.